Umbareka gasuzuguro. Ukasanje sibyo ngibyo birandeba. Cyo ngo birandeba bitandeba se. Umva ngira umwana. Mumwawe no wagiye atanyishura ngo ni mukaso. Yaraje uramuti ni njye wawumuhaye. Ubu ngubu binkwe ku ruhimbi hari. Ariko nyumva neza. Rero nimba se bigukwe ku ruhimbi bizo birandeba. Ntabwo ndi mu mikino. Umva genda umwishyuze kuko njye ayambere nayo kwishyura. Yari amafaranga ngira. Umva mbwira wa mwana we. Niba udashaka kumuteza imihereko. Uranyishyura amafaranga cyangwa ntabwo yanyishyuye. Mpita nguteza imihereko. Umva rero wa mugabo we. Ngihereko. Nushaka uzayineze ka jana. Umva. Nimba narenze kukwishyura amafaranga yawe. Nagare mupfumu bakwisi. Najya n'ahandi. Naje kuguteza imbere none urasezeye uriya amafiriti yanjye n'inyama ngongo none ngo ngwiki. Mwana we. Niba udashaka reka kakanya mpita nguhindure inkoko y'isake. Cyangwa nguteze amahembe ku mutwe. Ibeshyure ingano ngaho. Enzi. Ikiba kibi. Uramenya njye ngana nawe. Twabyibagiwe. Mwana we. Kandi nguteze abazimu. Cyangwa nguteze ba badayimoni bose bajye barara bakuzengereza nimugoroba. Uri kunyumva neza. Urangishyura amafaranga yanjye cyangwa nawe nguhindishyura amafaranga yanjye. Geragera vuba. Subundi wa mugabo. Tukubwire inumva. Cyane zo kubwira umuntu umva mbwira njyewe nta mafaranga nkurimo noneho nanayihakana genda ushake marigarita n'uyu agufite mbabarira ubwo urajyana kumagaritsa n'ijambo na rimwe sinda kwita ushake uneza iki waneza iki umva narabimenye we mbwira uwo mwana we uraje utusanga imbere kandi nkwisangira imbere urahita uhinduka ihene urimo uranyumva neza nta muntu wariye amafaranga ya dogiteri kanyarwanda ngo bimugwe neza urimo uranyumva neza ngo nta muntu wariye ngo amafaranga ya dogiteri ngo kanyarwanda umva wa mugabo we genda gugwa neza indya ifiriti indya inyama n'umuceri kaho si kwagira ngo amafaranga barayatoragura we si ko wishyuza nabi y'amafaranga yawe sinagusobanuye ahubwo wowe si uri kunyumva njye nakubwiye amafaranga yawe yuzuye neza ni marigarita uyafite marigarita si wa mudamu w'inzobe wa wundi ngoni harya ngo ni mama wawe w'umupira atanu atuhe ngo tugende dusubire tugende tuyazane amafaranga y'imba naravunikiye tugende yihute Nu
byukuri na amafaranga mfite habe n'igiceri cy'Uganda mfite pe nayo igiceri cy'ijana mfite ubuse amafaranga ndakuraho abakurambere baba nabo bababwira bakaba bitonze ngagushakira amafaranga n'umutima utuje nkazayagwa kuko utarinza kwirirwa umanuka hejura mu misozi nguje kunyishyuza rero Margaret mbambwire arya hose sawe so hari sawe umbarero mbambwire urasanga iki gice gutya cyahindutse rimbi urimo urasanga abakurambere turimo turakenda tujyibyiniramo tubyina Tugina, urmurani Vanessa, dero, uragira kwa vuba, unyishure. Ana mubyeyi ndukwinginze basi ngirira ikigongo, nuzana abakurambere banyu ngo ndice. Ubuze ni ahindukirimbi nzajya mingahe. Nahindukirimbi se amafaranga nzayakura, nzagurisha imisaraba n'amasanduku kandi yaza byahindutse irimbi. Mbabara nuko iko Imana mubyeyi ndakwinginze basi mu minsi mike cyangwa ushakira ubucari bwawe bwo guhereza dore n'ibitoki birimo basi ndabitema ngiye kubigurisha bitarera pe. Ariko ngushakira amafaranga yawe, nuko iko Imana mburunye. Vanessa sangire mubyeyi nimbare na Margarita. Ibi toki byose kumaze kubimbwira n'undi urabitema reka nze ndashe byose bitema gure reka nyumva Margarita we sha Marigari byemeye kagutemera no murima wawe sha natamenya kurimbwa imbwa irenze imbwa ikarenga imbwa ikarenga imbwa so bwa mbere ngutse gojamba uvuze ngo iki Nakubashye nako nagize none uje ngo kunemera ibitoki nuko ye izi nsina tuzitera waruhari tujya kuzigura hantu twaswe waruhari kubujya wumva yuko ubitema ngo bigenda bite aho kugira ngo uteme nagutebo umutwuka ugasubira barabakurambere bayo bakazara nkahangana nabo ibyo ryo kwivugishwa ngo bakurambere ibikise ndagukora wa umutwe none mbere y'ukuremera ibitoki bakurambere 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 ndasaba yuko uyu mudamu muri umuhindurira ihene akagira amahembe cyangwa mukamuhindurira inka mugire vuba kumutansubiza bakurambere bakurambere hari mudamu bampindura ihene bampindura inka hari kurasetsa abakurambere babasha ubwira iki ko ngiye nakorana nabo ubundi urinda babwira ngo baguhindura ihene cyangwa bampindura inka ngo banshyire amahembe aya nikore se n'ibiki baranshyira amahembe kabiri zikushira uko isa nabwa muganga w'ababyibagiwe sasa rero Gorgamba nashakaga hagati yande ya Margarita n'umupfumu. Rero reka ndebe ikiza kuvamo ariko ndabona biraza guhinduka intambara pe. Reka nze nkwereke ko bakurambere barutanusha. Bakurambere bakurambere. Bakurambere bakurambere. Bakurambere bakurambere mumfashe umuntu. Bakurambere udukurambere twe ko uruvu duhamagara mwutwana. Ubundi bakurambere bugomba kubahamagara wana slayinze. Bakurambere bakurambere. Marigari, nawe usigaye ukorana n'abarozi ariko ubwenge urasetsa uyu mupfumu asinamenya kubera wowe na so sinamenya kubera wowe na so kucyumva se ko nabo bakurambere kurana nabo njye na tatari namwe ngo mbagerewe nuko ye mwaribeshye ibya wivugishwa ngo waruje bakumye kudufaranga natwe ndi buguhe ibitoki byanjye nabyo uri buteme urasubire imboko boko n'amaguru yawe kandi ugenda weme maze ndabikintu uzankora uburozi burarutana we bw'icyangugu ni musanze se nago bisikose aburozi ariko icyangugu wabwikubye kabiri we Ungiri wa mutamu uranyishyura amafaranga yanjye cyangwa urambwira mpite nemaguru y'ibitoki umva tuba dushonje we nukabone tuba twambaye imyenda y'abapfumu ngo ugire ngo ntabwo ndi umupfumu ndi muzima usanga wabanye umuzimu ukanga undi wabanye umuzimu ukanga undi gira vuba gira vuba si ndi bukwishyure nta muzimu ukanga undi we ibyo wivugishwa aba bakurambere bano bakurambere banjye dore aho ruri bunkoreho none asigara nakurenzeho sigaye nambizi none ko bahamaga bigeze bakwitaba ngaho bakimiti turi bicyo bakora ndaje mwereke none nze mbitemagura ngo tamagura kandi wamutuma ahubwo umva nabi nakubwiye ngo urabukunomeye ibitoki wenda gukuraho umutwe mana ibisazi birarutana twubahane bitari ibyo ngibyo urasubirana igihimba cyonyine kandi uragenda uhagaze wa mugenga we barese se nkubwire wa mudamu we banzina nabikubwire neza na muntu ujya wambira docteur kanyarwanda nge ni kubanyita uri muranyumva cyangwa mpite nko kubita ariko urasetsa si amafaranga yawe ushaka kwivugishwa iriya mifaranga nakiruka rukanye yankoraho nakintu yankoraho ko njye imbere wenda kurenze mana imbaraga mfite zirenze izo wowe ufite aba bakura mbere bari kwivugishwa kano kare nakintu bari bugufashemo ntabwo bari bugutabare ni nakundi ndakuni gusambe wenye n'abakura mbere bayo bigaramiye bigaramiye mu bicumbi byabo wa mugingo we harimo razi nyikaragaho njyewe Margarita ntabwo nzi sha hey. Siko wagira ngo ni filime ndukureba ibi bintu byanjye rero ndabona bimeze ukuntu siko wagira ngo ndukureba filime yaba kanyombya reka imbe nicaye ubwo nyirebe neza
reka nzinkwere iki gitoki kinyigere nge nico nge nico nge nge no gukata ushishwa nabe ufata gitoki hagarara hano nago umurimo wanjye arabaza gukinira muri kubimva neza uri kunyumva abesire cha data nago zo muri uri kaninga ari umuzimu arata akoneka nawe arata yingoro muzimu ibyo bintu bigira by'ubuzimu nge nago binkoro marigarita